Umukristo ni mwiza se umukilisito ni mwiza ari umukozi umukilisito mu iterambere ikintu akeneye none kwemera ukuri kw'ubuzima ubundi iterambere ntabwo warihagarika kandi n'iterambere ireba buri wese ereka icyo bibiri ivuga ku mibereho y'uyu uyu munsi kuko bibiliya ntabwo yigisha abantu gusega gusa yigisha n'abantu gukora muri bibiliya imirongo irenga ibihumbi bibiri magana tatu ivuga ku mafaranga n'ubutunzi abahanga mu bya teoloji uh, bavuga ko cumi na gatanu ku ijana by'ibyanditswe byera bivuga ku mafaranga umutungo urashaka kumenya uburyo wagira iterambere kurikira live radio 9 fm mu kiganiro umukristo mu bukungu n'iterambere twengeye kubaha ikaze mu kiganiro mu bukungu ndetse n'iterambere njye muri kumwe muri sitidiyo ya joseline w'imbabazi ndetse na niyitegeka pascal murakoze cyane dushimya imana ko yongeye kuduha umwanya wo kugaruka muri sitidiyo ya life radio kugira ngo nk'uko bisanzwe dukomeze twungurane inama mu buryo bwo kwiteza imbere mu buryo bwo gutera imbere nk'uko imana ibishaka nk'uko bisanzwe reka dutangire ikiganiro cyacu dusenga nyagasani imana yacu ni we mana imwe rukumbi ikwiriye gushyimwa no guhimbazwa uri mana iri hejuru y'ibintu byose uri mani izi byose kandi uri mani ishobora byose turagushima ko udukundi urukundo ruhoraho iminsi yose urukundo rutagira akagero rwagaragaje ubwo watanze kirisita umwana wawe ukunda w'ikinege kugira ngo apfe ku bwacu turagushima ko udukundi urukundo ruri airtel rudafite icyo rugenderaho kindi ahubwo umunsi ku wundi udukuruza ineza yawe ukatwihegereza kandi ibyo ugambiriye ni byiza ku buzima bwacu izina ryawe rihabwa icyubahiro turasabye kugira ngo muri iki kiganiro bane natwe uduhana umugisha n'abaduteze amatwi twese ukomeze kutwinjiza mu bushake bwawe no kutugeza aho ushaka mu izina rya kirisita umwami wacu amenu inshuti bakunze ibi ikiganiro umukirisito mu bukungu n'iterambere turabakiriye muri iki kiganiro uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ku gice cya kabiri cy'ingingo twari twaganiriyeho ubushize ubushize twari turi kurebera hamwe imfunguzo z'ubukire n'iterambere rirambye uyu munsi nicyo kiganiro turi buze gukomeza tuganira ku rundi rufunguzo rwiyongera kuzo twaganiriye ubushize reka tubanze twifashishe ijambo ry'imana dusoma ijambo ry'imana riri mu gitabo cy'imigani ibice makumyabiri na bitatu umurongo wa karindwi imigani ibice makumyabiri na bitatu umurongo wa karindwi haragira hati kuko uko umuntu atekereza mu mutima ni ko ari kuko uko umuntu atekereza mu mutima ni ko ari mu yandi magambo uyu murongo urashaka kutubwira ko ubuzima bw'umuntu imibereho y'umuntu imyitwarire y'umuntu iba ari ishusho cyangwa se igishushanyo cy'ibyo uwo muntu atekereza mu mutima we mu yandi magambo icyo umuntu adashobora gutekereza mu bitekerezo ntabwo gishobora guhinduka ukuri reyarite mu buzima bwe uyu murongo turi buze gukomeza kuwifashisha uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ikomeye cyane ku rufunguzo rukomeye cyane rujyanye no kugira imyumvire iboneye ijyanye n'iri terambere twifuza kandi duharanira mu yandi magambo turamara iminota mike turi kuganira ku myumvire dukwiriye guhindura mu buzima bwacu bwa buri munsi mu mibereho yacu akenshi usanga ibangamira cyangwa idusubiza inyuma muri rya terambere twifuza ubushize wenda kuri wowe udukurikiye tutabanye mu gice cya mbere cy'iki kiganiro ubushize twabonye ko urufunguzo rwa mbere mu rufungura iterambere rirambye cyangwa se ubukire nk'abakirisitu imana ni ukuzirikana ko imana ariyo soko y'ibyo dukeneye byose twabonye ko bibiri ivuga ko dukwiriye gukora paul yandikiye abatesaro ni kimwe mu barwayi kabiri abandikiye ibice bitatu umurongo wa cumi arababwira ngo udakora ntakarya kandi tuzi neza yuko imana ariyo yahanze akazi nkuko twabibonye ubushize ariko ubushize twabonye ko imana ntigeze yifuza ko twashyira ukwizera n'ibyiringiro byacu mu kazi gusa ngo tubiyikureho twabonye ko imana ariyo iduha ibyo dukeneye byose ngo tubeho neza ndetse murabyibuka ko twabonye yuko imana niyo iduha n'imbaraga zituronyesha ubutunzi nk'uko biri mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri cumi umunani umurongo wa cumi n'umunani buriya rero nimigisha ibyara ubukire ikomoka ku manan ariko aha inshuti mukunzi w'ikiganiro twabonye ko gukora urwo ni urufunguzo rwa kabiri tugomba kumenya ko gukora aribwo buryo buzana ubukire ibi twagiye tubigarukaho cyane kubera ko twifuza ko ukwizera kwacu kwagendana n'imirimo ugusenga kwacu tukakongeraho gukora kubera ko imana yaduhishuriye yuko ubukire butizana budakorewe aha ubushize twabonye ko dukora ibintu bitandukanye hari aho dukorera abandi hari n'ibyo tugenda twikorera mu nzego zitandukanye ariko twabonye ko uko tugenda tuba bizerwa mu bintu bito cyangwa by'abandi dukora burya tuba turi kugaragariza imana yuko tuberewe n'imigisha iyikomokaho nk'uko yavuze ko izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu ntibigende uko wabishakaga ariko byanze bikunze ukagera aho imana ishaka yo kugera aha ubushize twafashe urugero rwa sekuruza wabizera burahamu bibiri igaragaza yuko yari umutunzi ariko buriya butunzi yabugezeho binyuze mu bihe by'igeragezwa biza kumugeza kumugisha imana yagambiriye bimugeza mu gihugu cy'isezerano ry'ubutunzi butagira akagero nk'uko tubisoma mu gitabo cy'itangiriro mu bice makumyabiri na kimwe aho bibiriya itubwira ku murongo wa mbere y'uko imana yagerageje burahamu aha rero natwe twabonye ko dukwiriye kuba bizerwa mu byo dukora niba twifuza yuko bituviramo ubutunzi butarondoreka kandi tukabikomeraho no mu gihe twahuye n'ibitugerageza jya ku ntego zaryo niba aho waba ukora hose niba ukora mu rugo ugaharanira yuko ibyo ukora byose wabikora nk'umuntu w'umwizerwa kuko n'ibitera imbere nawe utera imbere aha twanabonye ko dukwiye kuba bizerwa mu gihe n'abo dukorana rimwe na rimwe bashobora kuba atari abo kwizera yego hari igihe umuntu akorera umukoresha utari umunyakuri cyangwa utari umwizerwa aha twabonye rwa rugero rwa yakobawa wakorera bana imyaka myinshi yagera igihe cyo guhembwa akajya amuhindurira ibihemba akamuha ibyo batumvikanye ariko Yakobo ntiyivumbuye ngo abivemo ahubwo yakomeje kuba umwizerwa no mu gihe umukoresha we atagaragaraga nk'umwizerwa icyaje kuvamo ni uko mu gihe Yakobo yagerageje yagiye gushaka gutaha kubera ku bijyanye n'icyerekezo cy'iterambere turi kwerekezamo bibiri byatubwiye ngo uko umuntu atekereza mu mutima ni ari mu yandi magambo muri uru rugamba rwo kwiteza imbere niba udashobora gutekereza yuko ushobora kuba miliyoneri ushobora gutunga miliyoni ntabwo bizigera biba kubera ko ibintu byose bihera bipfira cyangwa bigakirira mu mitekerereze aha rero ni ibanga rikomeye cyane iri banga ryo guhindura imyumvire idahwitse akenshi usanga twarakuriyemo ariko ikagenda tudindiza mu iterambere ni ibanga ni urufunguzo rukomeye cyane rutuma umuntu abasha gutera imbere mu buryo burambye mu yandi magambo turaba twibaza ngo niyihe myumvire nyayo dukwiriye kugira itugamenyesha ku bukire kuko twese duhora turirimba twifuza gutera imbere ariko kimwe mu bintu bibangamira iterambere ryacu usanga akenshi ari imyumvire akenshi usanga twarakomoye mu buryo twarezwemo aho twakuriye uburyo tubayemo ubutumwa ababyeyi baduhaye cyangwa se n'uburyo dutekereza kugubwa neza icyo ari cyo aha rero nshuti umukunzi w'ikiganiro mu bukungu n'iterambere ndagira ngo twongere twemeranwe ko imitekerereze yacu y'ejo hashize niyo aho turi uyu munsi muri make ukuri uyu munsi n'uko ubayeho uyu munsi ni umusaruro w'imitekerereze cyangwa imyumvire wagize mu gihe cyashize bivuze iki rero bivu turemeranwa yuko usanga akenshi imyumvire dufite ariyo igena amahitamo dukora mu buzima bwacu niyo igena akazi ushobora guhitamo ko gukora cyangwa ko kudakora uburyo ukoresha amafaranga cyangwa se n'ishusho y'ubukire dufite cyangwa twifuza kugeraho ibyo bintu byose bifitanye isano na ya myumvire iba yaraturemye tuba twarabayemo uyu munsi rero nshuti bakunzi bacu munyemere twibande ku mitekerereze ndavuga mikeya ndavuga nk'itanu gusa ishobora kuba imbogamizi mu iterambere ryacu mu buryo burambye akenshi ndibanda ku yo dukomora mu miryango yacu uburyo twakuze itugiraho ingaruka mu nzira igana ubukire ariko dukeneye guhindura uyu munsi kugira ngo koko tuba batera imbere mu buryo burambye reka nguhu urugero buriya abenshi muri twe twabaye mu miryango idatanga amahirwe yo kwifatira ibyemezo ukaba warawuvukiyemo cyangwa se uwo urimo n'uyu munsi ariko ari umuryango utaguha umwanya wo gutekereza no kwifatira icyemezo urugero muri iyi miryango reka mfate ingero wenda ntange ingero ku bana bato ariko n'uri mukuru uyu munsi ni uko yabaye umwana kandi aho twarerewe akenshi n'uburyo twarezwe ahubwo usanga ariko turi kurera abo dufite uyu munsi batoya muri bene iyi miryango idatanga amahirwe yo kwifatira ibyemezo uzasanga abana batemererwa kugira icyo bikorera ubwabo ugasanga umwana ntiyemererwa kwiyambika baracyamwambika kabone n'aho yaba akuze ugasanga umwana ntiyemererwa kwigaburira ugasanga ni umwana bagifungira n'imishumi y'inkweto ugasanga ni umwana udashobora no kwitegurira umugati agomba kurya buriya tubifata nk'ibintu bisanzwe ariko tuba turi guha uwo mwana ubutumwa hari mesaje ibyo bintu biba biri kumuha hari n'icyo tuba turi kumutegurira mu myaka azaba ari mukuru urundi rugero uzasanga hari ahantu abana cyangwa abantu bakuru badahabwa umwanya wo kuba resiponsabule bagahora bumva ko ntacyo bo ubwabo bashobora hari abandi bantu bo kubibakorera cyangwa se ugasanga ntibashobora kwifatira ibyemezo kuko batigeze bemererwa kwifatira ibyemezo bakiri batoya ahangaha uzasanga akenshi bariya bana navugaga iyo bakuze banga gukora ibintu bibarushya cyangwa gukora ibintu bibaha inshingano nyinshi ugasanga barikundira ubuzima bworoshye urumva umuntu wakuze gutyo se mbwira nawe ukuntu wa muntu wakuze uzasanga ahora avuga ati si nabishobora sinzi uko biriya bikorwa si uyu muntu aratinyuka te gufata icyemezo kimuganisha mu iterambere aratinyuka te gufata icyemezo cyo gutangira bizinesi kuko yakuze ibintu nta sanse ya risiposabirite urumva rero akenshi n'aba babyeyi batekereza batyo cyangwa se barera abana muri ubu buryo akenshi hari ubwo icyo bumva baha agaciro ni ubwo bwitange bwo kwitangira abana ariko ntibatekereze ubwo butumwa bari kubaha ikibazo gikomeye rero ubu buryo bubangamira ubushobozi bw'aba bana mu gihe bazakura ngo ndi kuvuga abana ariko natwe twa twa abe hari abarezwe muri ubwo buryo bibangamira ubushobozi bwacu bwo gutekereza no gufata inshingano zatuma tugera ku ntego mu buzima ugasanga ntabwo umuntu aratekereza yuko ejo hazaza he hari undi muntu uhafite mu biganza cyangwa se hari ibintu bizahanuka hejuru bikamugwirira cyangwa hari ibyo abantu bazamuraga cyangwa se azasenga bikamugeraho ariko nta sanse ya risiponsabirite ntabwo yigeze atozwa kugira ibyo yikorera So urumva urumva ikibazo cy'imyumvire aha rero navugaga ntanga ingero ku bana ariko uyu munsi dufite abantu bakuru ariko bumva akumva niba ari umugore akumva yadepanda ku mugabo niba ari umugabo akumva yadepanda ku mugore niba ari umwana mu muryango akumva hari abandi bantu bazagira icyo bamukorera kugira ngo atere imbere ni ingaruka za bwa buzima tuba twarabayemo iyo ni imyumvire ya mbere dukwiye guhindura twumva ko ubuzima bwacu buri mu biganza byacu ejo hacu hari mu biganza by'imana tuzatera imbere ari uko twabaye risiponsebo ari uko dukora icya kabiri reka nguhu urundi rugero rw'undi muryango undi muryango hari imiryango ibaho mu bubata bw'ubwoba ububata bw'ubwoba buraza bugahindura imyumvire yacu imitekerereze yacu ugasanga umwana wakuriye muri uwo muryango urimo ububata bw'ubwoba arakura nta motivesheni nta bushake nta mwete agira ugasanga ahubwo ikimugaragaraho atinya gukora ikintu icyo ari cyo cyose kubera ko atinya gutsindwa buriya gufata risike no muri bizinesi cyangwa mu kazi bijyana n'uburyo uba wakira ingaruka zishobora kuva muri iyo risike wafashe iyo wakuze rero muri bwabo batabwubwobo utinya gutsindwa uyu munsi ni imbogamizi ikomeye cyane ku iterambere akenshi uzasanga aba bantu birinda gufata ibyemezo batinya ko bashobora gufata icyemezo kibi reka nkuko naguhaye urugero ubu dukurikiye naguhaye urugero ku bana reka n'ubundi ntange urugero rw'abana mu miryango muri iyi miryango uburyo abana bafatwa murumva ari utuntu dusekeje ariko mutekereze kuri mesaje ku buryo biba biri kurema imitekerereze y'uyu mwana izamugumamo no mu gihe azaba yarakuze reka dufate urugero umwana ugeze n'igihe cyo guhagarara ariko ukanga yuko guhagarara ngo atagwa kamurandata imyaka myinshi cyangwa se ukanga ko yiyambika ngo imyenda atayihinduriza urumva iyo ubwiye umwana ngo wikwiyambika umwenda utawuhinduriza uri kumuremamo yuko niyambara umwenda akawuhinduriza ni igisebo azaba azabagayitse uyu nguyu najya kutangira n'ikintu kimuteza imbere yarakuze azajya abanza gutekereza kuko abandi bantu bari bubibone mbere yo gutekereza umumaro biri bumugirire cyangwa se ugasanga uranga yuko umwana yayifungira n'imishumi y'inkweto ngo atayifunga nabi ukamubwira uti no wibikora utabyangiza utabifunga nabi babyeyi mu amatwi ndagira ngo tujye kuri buri mesaje buri butumwa duhaye umwana tujye twibaza icyo biri kumuremamo kizamugirira umumaro ejo hazaza mu buryo bwo kuba umuntu w'umumaro ku muryango n'igihugu no kwiteza imbere iyo uretse uyu mwana akabikora akabikora uko abyumva uko abishoboye kabone n'aho yanabikora nabi uba uri kumutoza gufata ibyemezo harimo ndetse na n'ibishobora kutagenda neza batitaye cyane ku gutsindwa so iyo utafashije rero umuntu muri ubwo buryo uzasanga ikikurikiraho ni iki ni uku uzasanga umara umwanya munini uri kwibutsa uriya muntu gukora buri kimwe cyose aha no mu iterambere rero ni ikibazo ugasanga umuntu ari hariya ategereje ko abandi bantu bamwibutsa cyangwa bamubwira cyangwa bamuhitiramo cyangwa bamwereka ikimufitiye umumaro we ari pasifu ari umuntu uri aho ngaho gutyo gusa ugasanga reka mbere kuri wa mwana uramubyutsa by'uko ujya ku ishuri by'uko kujya ku kazi ryamaburije ibyo byose iba ari ingaruka z'uko utigeze umutoza kwifatira inisiyative gufata iya mbere uyu rero iyo akuze ntazigere afata inisiyative yo kugerageza ikintu gishya cyamuteza imbere kugira ngo abadukurikiye mubashe mu bihuze ibyo bintu uyu muntu wabayeho muri buriya buzima ntabwo azigera agira umwete wo kwifatira icyemezo cyo gukora ikintu gishya gishobora kumuteza imbere kuko yamenyereye gutekererezwa no gukorerwa ibintu byose uyu nguyu n'iyo umuhaye inshingano zikomera zitinya kubera ko mbese bigira ingaruka mu buryo atekereza ejo hazaza he abenshi muri twe rero niko twakuze twitabwaho badutekerereza tutitekerereza kandi nk'uko twasomye biba uriya murongo twasomye uko umuntu atekereza niko aba niko abaho ikintu udashobora kwitekerereza nta nubwo ushobora kukigeraho mu buryo burambye urugero rwa gatatu rw'indi myumvire cyangwa imyitwarire dukomora mu buzima bwacu mu miryango cyangwa se na n'uyu munsi tureramo abana bacu hari imiryango ibi ihora nta mutuzi ifite iri insetura iri idafite ibyiringiro idafite umutuzo idafite umutekano bagahora babwira abana babo yuko nta kigenda buriya no ku bijyanye n'amafaranga hari imiryango usanga amafaranga ahora ari ikibazo bahora babwira abana byaba ari ukuyagira cyangwa kutayagira ahareka ngo uhe urugero wenda dufate urugero rw'abayafite ariko akaba intandaro z'amakimbirane tunibutsa abantu yuko hari ibiganiro byabanje twagiye tuganira uburyo bw'imicungire y'amafaranga mu muryango ku buryo ayo mafaranga ataba ikibazo ahubwo igisubizo ufashe urugero wenda rw'umuryango aho abashakanye bahora bapfa amafaranga buriya batera abana gukura batekereza ko kugira menshi ari ikibazo ko kugira menshi atari ngombwa ko ashobora kuba intandaro y'ibibazo hari n'aho bavuga ngo amafaranga ngo ni umwanda wa shitani cyangwa se aba bana bagafata n'umwanzuro bakavuga bati rwose tuzanyurwa na bikeya aho kugira ngo tuzabeho mu makimbirane buriya iyo umwana iyo umuntu yamaze kwiyumvamo yuko anyuzwe n'ibyo bike wimushakaho kuvunika atekereza kuzaba miliyonere ejo hazaza yumva yuko nagira make yinjiza mu bucuruzi cyangwa akazi akora kakamufasha amaramuko ibyo biramuhagije ejo nk'ubundi umuntu yambaje ikibazo gikomeye abagabo twaganiraga ku bintu by'iterambere umugabo yaratubajije atari ko muri mwe muri abantu b'abagabo ni mutekereze tekereza uko urugo rwawe wifuza ko ruzaba rumeze umuryango wawe wifuza ko uzaba umeze mu myaka mirongo itatu iri imbere utawurimo ikibazo gikomeye urumva umuntu utekereza gutyo ntabwo abaho uko bwakeye ahubwo afite imyumvire imuha gutekereza mu myaka mirongo itatu mirongo ine iri imbere akaba ari nabyo bimutera umwete wo gukora akiteza imbere harimo kwigisha abo yasigira ibintu yagezeho yaba umugore yaba abana ugashora imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe muri ejo hazaza kurusha kubimarira ku by'uyu munsi gusa aha rero wa muntu wabayeho mu buzima bw'ubwoba gusa we atekereza iby'uyu munsi gusa ntushobora kumugora atekereza uko umuryango we ugomba kuzaba umeze mu myaka mirongo itatu iri imbere kubera ko amara ubuzima bwe bwose ashaka icyamuha umutekano we bwe kubera ko yabayeho mu buzima butarimo umutekano butarimo ibyiringiro yumva yanyurwa n'icyamwihera amahoro gusa akarya akiryamira akarya dukeya akiryamira akumva ibyo biramuhagije ntatekereze ku gutera imbere mu buryo burambye iki rero ni imbogamizi ikomeye cyane uyu muntu ntashobora kwitoza gufata icyemezo cyangwa gukora ikintu cyamushyira muri risike cyangwa muri ensekiriti aha rero akenshi usanga aba bantu bibagora no gukorera mu kwizera buri buriya kwizera kuvuza iki ukwizera ni ukwiriningira ibintu utarabona utarebesha amaso yawe mu kwizera buriya harimo gufata risike kandi ukemera ko bihari aha ukemera ko bihari buriya mu kwizera uba warenza ibyo ubona n'amaso ugatekereza ku biri kure aho ngaho uyu muntu rero wabayeho mu buzima burimo insekiriti gutyo ntabwo atekereza ku gukorera mu kwizera biramugora ntabasha kugenda mu nzira atabonesha amaso kubera gutinya guhura n'ibyo atiteguye so aha rero nshuti mukunzi w'ikiganiro ndagira ngo nkibutse ko dukwiye kumva ko kugera ku bukire buri gihe bizana no gufata risike nta muntu uzakira bimugwiririye nta muntu uzakira ari uko urugendo ari kugenda rwose ari kubona ejo hazaza ijana ku ijana ahubwo habamo no no kwemera kugenda ugatekereza ibiri hirya y'amaso yawe aha rero ishoramari ryose muri uru rugamba rw'iterambere buriya rijyana no kugira ya shusho harimo na bikeya utazi uko bizaba bimeze ejo ariko ukumva yuko ugomba gutera imbere habamo gutinyuka rero buri gihe no gushyira bwa bwoba ndagira ngo rero wenda mvuge gatoya ku ariko mbere yo kuvuga ku yindi myumvire ndumva watanga nimero ya y'ubutumwa bugufi aho tugakomeza kuganira nta kibazo n'abaduteze amatwi nabo bakatubwira ese iyi myumvire turi kuvugaho muyibona mute mubona ibangamira iti iterambere ry'abantu bifuza kugeraho mu miryango yacu ese twakora iki kugira ngo iyi myumvire ihinduke ari kuri twebwe abakuze ndetse n'abo turi kurera batoya kuko turifuza yuko ari generasiyo y'uyu munsi ari n'abadukomokaho twese tuba abantu bagutse mu mitekerereze dutera imbere kandi mu buryo burambye ari nako duteza imbere igihugu cyacu umurongo ni zeru karindwi umunani umunani mirongo itanu na gatatu mirongo itatu n'umunani mirongo itandatu na kane zeru karindwi umunani umunani mirongo itanu na gatatu mirongo itatu n'umunani mirongo itandatu na kane iyi ni nimero mwohererezaho ubutumwa bugufiya murakoze cyane nibutsa yuko iyo ubutumwa bugufi ushobora no gukoresha watsapu iri no kuri watsapu buriya Joseline iki kintu cy'imyumvire ni ikintu gikomeye cyane akenshi usanga hari amahame amwe y'iterambere tutize mu ishuri tutigiye mu miryango yacu tutaniye igihe no mu nsengero dusengeramo cyangwa abayobozi bacu mu nzego bwite za leta bamwe batagiye batuganiriza ariko muri rusange ikintu kijyanye no no gukira no gutera imbere bihera mu mitekerereze noneho abantu bakagira no mu bumenyi noneho bujyanye n'uburyo bagenda urwo rugendo ariko icyo utabashije gutekereza ntabwo ubasha no kukigeraho ngira ngo ubushize mu biganiro bishize twanavugaga ko dufite ikibazo cy'uko abanyarwanda barenga mirongo inani ku ijana bafite ubushobozi buke ubumenyi buke mu bijyanye n'imicungire n'imikoreshereze y'amafaranga aha rero wenda tuzanyara tubigarukaho buriya reka ntabwo urundi rugero rwa ya miryango noneho ihoramo ihohoterwa ihohotera ihoza ku nkeke bamwe mu bagize umuryango cyangwa se harimo abi yaba ihohotera rishingiye ku gitsina cyangwa se irishegura umutima ubwoko ubwo ari bwo bwose buriya iriya nayo ni bariya ni imbogamizi ni imbogamizi ku iterambere reka nguha ingero nkeya buriya kandi ndabizi ko bamwe muri twe twagiye dukurira muri bene iyo miryango ya miryango ihohotera abantu byaba bikorewe ku mubiri ku mutima cyangwa ku gitsina cyangwa ubundi bwoko dushobora gutekereza buriya icyo bikora ku mitekerereze yaba iy'abana cyangwa indi muntu wahohotewe ni ukumuremamo ko nta gaciro afite iyo rero wamaze kumva ko nta gaciro ufite uretse ko hari n'izindi ngaruka aho abantu birundurira mu biyobyabwenge ariko ikindi uyu muntu biramugora kumva ko hari icyo yazigera aba acyo cyangwa hari icyo yazigera ageraho cyaba gifite agaciro cyatuma yemerwa mu muryango mugari kuko uwamaze kumutesha agaciro kandi ingero ingero zirahari umuntu wahohotewe uhora ku nkeke niyo wamuha ama miliyoni ukamushingira arimantasiyo ukamushingira ubucuruzi cyangwa se ukayamuha ngo ayakoreshe mu bundi buryo cya kintu wamuremyemo yuko nta gaciro afite bizatuma yumva yuko nta n'icyo yakora cyaba cyagira agaciro ugasanga rero bene uyu muntu biragorana ko agira icyo ageraho kuko byose abirebera muri ryatesha tesha agaciro yabayemo akumva niryo yamenyereye akumva iby'ubukire si ibye akumva ibye ni iby'uyu munsi akumva icyo yakora cyose ntabwo ashobora kwemerwa iyo nayo ni indi myumvire ariko dusaba tugira ngo n'uwaba yarabayeho muri ubwo buzima burya ubutwari ni ukudaheranwa n'ibyo ubutumwa ahangaha ni ukukangurira imiryango nyarwanda ku kwirinda ubwoko ubwo ari bwo bwose bw'ihohotera ryaba ku bana cyangwa ku bashakanye cyangwa abandi bo mu muryango kuko bigira ingaruka ku iterambere rirambye ry'abo bantu n'iry'umuryango muri rusange ariko ubundi butumwa ni ubw'umuntu waba yarabayeho muri ubwo buzima nawe ntakwiye kumva ko iyo ubwo butumwa bamuhaye bukwiye kuba kuguma gutya aha akwiye kuba kuguma muri ubwo buzima ahubwo dufite ingero z'abantu benshi bagiye batanga ubuhamya yuko bagiye bahindura imyumvire bakava muri bwabo bata bw'ubuzima bw'amateka babayemo atarabahesheje agaciro bagafata umwanzuro wo kubirenga no gutera imbere libera atayageze ati ''yesu ntashimwe ndi kicukiro ni ukuri muratubwira ibiri byo'' nanjye muri kuntinyura gukora gusa kutifatira umwanzuro kureba hafi utubwiye ibintu utizera atakora utumye mfata umwanzuro yarakozwe cyane rebera ati imana imuha umugisha rwose ibyiza burya ikintu kiramba kikanagera kure iyo ugikoze yakigizemo uruhare hari abagabo benshi tujya tuganira ugasanga ari kuvuga ati umugore wanjye namuhaye amafaranga mushingira botike mushingira alimantasiyo mukorera ibinibi binibi none ntibyageze ku musaruro ugasanga yamufashe nk'uwo atekerereza abimukorera nta ruhare yabigizemo aho rero ndumva bigira birumvikana ko bigira ingaruka ku kugera ku ntego kwa cya gikorwa hari undi atimwiriwe neza abavandimwe ndabashimira ku bw’icyo kiganiro mwaduhaye ayo magambo uwo mugenzi wacu avuze wagira ngo ni nge yarebaga nitwa jean kicukiro murakoze kubw'inama muduha ariko hari ikibazo nari mfite ushobora kuba ufite ibihumbi mirongo itanu wakora bizinesi ni make jeanine arakoze cyane n'ibihumbi bitanu yakora bizinesi biterwa n'ubwoko bwa bizinesi ugiye gukora n'urwego ushaka kwitangiriraho ibanga buriya ryo kugera ku ntego muri bizinesi buri gihe niyo waba uyafite ari menshi ni ugutangira buhoro ugatangirana make ukagenda wiga ukagenda ugira inararibonye muri ubwo bucuruzi ugenda ukura ukazagera kuri byinshi ariko waratangiye buhoro ndibwira rero ko jean namutere umwete ibihumbi mirongo itanu ni menshi ahubwo ni ugutekereza ni iki yifuza kuyakoresha noneho agatangira buhoro ariko afite intego yo kugenda yagura ibyo bikorwa imana impumugisha jean reka tugana ku musozi atsamo ubu butumwa yagize ati yesi ashimwe murakoze kutwigisha pe kuko hariho abitinya bagatinya gukora cyane cyane urubyiruko iyo urebeye ku muntu wahombye uba wumva utabikora uba mugerageze ngo tumurusheho no kwigisha urubyiruko kudasuzugura akazi jya k'amasaka ni ibyo rwose arakoze cyane jya masaka ni ikintu gikomeye cyane icyo kintu cyo kudasuzugura akazi kose bijyanye na ryabangana navuze wa muntu uba yarakuze afite imyumvire yo kwanga kugawa buriya biranatuma mvuga ku ku myumvire ku wundi muryango wa katanu ari nawo nsore ni wa muryango uhora uha umuntu agaciro bitewe n'icyo yakoze neza icyo nacyo reka mvuge mu magambo make cyane icyo kirema mu muntu hari imiryango usanga abantu umuntu agira agaciro muri uwo muryango cyangwa agashimwa cyangwa ari uko hari icyo yakoze neza gusa haba ntacyo yakoze neza aka aka agateshwagaciro akenshi iyo wabaye muri uyu muryango uhora uharanira kunezeza abantu cyangwa se ibyo ugambiriye gukora byose ukabanza ugatekereza uko abandi bazabibona mbere y'uko utekereza umumaro bigufitiye aba bantu rero iyo agerageje gukora ishoramari ntibigende neza amara umwanya munini yibaza uko abantu babibonye yibaza icyo abantu bari kuvuga yibaza uko yasebye yibaza uko abantu bazamugaya aho gutekereza ku ngamba nshya zatuma yongera kugerageza akagera kuri za ntego ze yari yihaye abenshi rero twagiye dukura dutya ugasanga ibyo dukora byose biri performance best urashaka kunezeza abantu urashaka kunezeza ukorera urashaka kunezeza mwarimu urashaka kunezeza umubyeyi urashaka kunezeza iyo ubayeho mu buzima bwo guharanira kunezeza abantu ariko udatekereza ku kamaro ibyo uri gukora bigufitiye akenshi usanga icyo ugiye gukora icyo ugerageje gukora cyose iyo kitagenze neza utinda cyane ku kwibaza uko abandi babibonye kurusha gufata ingamba zatuma ukuramo amasomo ku bitagenze neza bikagutera umwete wo gutera imbere kurushaho hari abantu rwose bagiye bakora ibintu ntibigere ku ntego ariko yakuramo amasomo yarenga yamyumvire yo kuvuga ngo abandi baravuga ngo iki barabona bate akagera ku ntego mu buryo bukomeye cyane ntagira ngo rero nshuti bakunze b’ikiganiro tugane ku musozo mbibutsa ko nk'uko twabisomye mu ijambo ry'imana uko umuntu atekereza niko ari niba dushaka gutera imbere icyo tutabasha gutekereza neza kandi ngo ngo tugendere no kuri ya mahamo y'imana dukunda kugarukaho ntibishoboka yuko tuzakigeraho mu buryo burambye kandi butuzanira amahoro nkaba ntera mwese umwete wo kugerageza kurenga iyo myumvire twakuriyemo ariko cyane no kurera abatoya bari mu biganza byacu tugakura tutabarerera muri ya myumvire ibasubiza inyuma itabahaga ubushobozi bwo kwifatira icyemezo tugakura ahubwo tubaha amahirwe yo kwifatira ibyemezo tugakura tutabashyira mu bubata bw'ubwoba ahubwo ubwo tubereka ko ashobora no gukora ikintu cyatsindwa ntabwo aba atsinzwe ahubwo nisoma aba yize rishobora kumufasha gutera indi ntambwe imuganisha ku iterambere kandi rirambye shuti rero bakunze b’ikiganiro, imana irashaka kuduha umugisha w'iteka uramba irashaka kuduha umugisha w'imbere mu mitekerereze yacu iboneye itunganye irashaka umugisha w'inyuma mu buzima bwacu irashaka kuduhaza ubukire n'imibereho myiza mu miryango yacu n'igihugu kigatera imbere ariko ibi birasaba yuko duhindura imitekerereze tugahindura imikorere yacu iganisha ku cyo twifuza kugeraho ntidukwiye rero kubatwa n'iyo mitekerereze twakuriyemo cyangwa ngo tuyirereremo abana bacu kubera ko byazatuma sekibi adukururira kuba hanze y'umugambi w'imana ariwo wo kutugirira neza wo gutuma tugubwa neza mu buzima bwacu bwose haba mu buryo bw'umubiri haba mu buryo bw'imitekerereze ndetse haba no mu buryo bw'ubugingo nk'uko twagiye tubigarukaho ntabwo intego y'iki kiganiro ari ukunguranabumenyi gusa ahubwo intego ni uko duhindura imyumvire tugahindura n'imitekerereze tukabaho mu buzima buteye imbere buteza imbere imiryango yacu ndetse ari naho iterambere rirambye ry'igihugu cyacu rishingiye imana ibaho umugisha rero reka dushima imana nanone nyagasani imana yacu turagushimiye cyane ku bw’iki kiganiro turagushimiye ku byo twunguranye nk'inama turagusabye kugira ngo ukomeze kubidusobanurira Umwuka wera uri umujyanama wacu ubasha kutwungura ubwenge kandi ubasha kudufasha kugira ngo duhinduke rwose tugire imitekerereze mishya tugire imitima mishya tugire imyumvire mishya itatubatira mu mateka y'ubuzima twabayemo ahubwo itwinjiza mu mugambi wawe wo kubaho mu buzima mu mwuzuro w'imigisha yose watugambiriyeho muri kirisito Yesu. dusabye umugisha rero kuri buri wese wateze amatwi iki kiganiro wagiraga ibyo agerageza gukora ariko iyi myumvire iyi mitekerereze ikamubera imbogamizi turamusengeye kugira ngo uca umugozi wose wamuzirikiraga kumateka ku kukahise kubuzima yabayemo ahubwo uduhe imitekerereze mishya uduhe imyumvire mishya mishyaudue imikorere mishya idufasha gutera imbere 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 tugateza imiryango yacu mu buryo burambye ndetse n'igihugu cyacu kigakomeza gutera imbereuimye kub li redio kandi turayisabiye kugira ngo ikomeze kuba umusemburo w'impinduka mu mibereho y'abanyarwanda ndetse n'abandi bayitega amatwi mu izina rya kristo umwami wacu amen umukristo umukristo Umu mu iterambere ikintu akeneye none kwemera ukuri k'ubuzima ubundi iterambere ntabwo warihagarika kandi w' ireba buri wese yereka icyo bibiri ivuga ku mibereho yiyo uyu munsi kuko bibiliya ntabwo yigisha abantu gusega gusa yigisha n'abantu gukora muri bibiliya imirongo irenga ibihumbi bibiri magana atatu ivuga ku mafaranga n'ubutunzi abahanga mu bya teoloji uh, bavuga ko cumi na gatanu ku ijana by'ibyanditswe byera bivuga ku mafaranga 'umutungo rashaka kumenya uburyo wagira iterambere kurikira live Radio 96 fm mu kiganiro umukristo mu rukungu n'iterambere